Turiya dusare twambaye neza we, turabireba. Turiho twinjira kuri sitade, turabireba. Kugira ngo dukine n'iriya kipe we, turabireba. Ese ko dusa nare yawe yaba ariyo? Turabireba, turabireba, turabireba. Ibihe byiza, mukunzi wacu udahwema gukurikirana ibiganiro byacu umunsi ku munsi. Ubu turi hano i Rubavu, tamutamu wahiye, ngo muri kugenda mubibona. Abareyo kabisa baragira bati: "Tugomba kwishima kabiri." Ejo umukeba yaratakaje, twebwe uyu munsi tugomba kubikora. Mbere na mbere, Feza, umunsi mwiza w'abagore. Kamere ku bagore. Umunsi mwiza cyane, nifurije abagore bose ba siporo gutsinda, gukubita Polisi. Umunsi mwiza w'abagore, Mariya. Barasubiza ngo iki? Umunsi mwiza kuri twese, n'abagore ba Rayon, n'abatubyara, ba mama wacu n'abashiki bacu. Gisenyi imeze ite rero? Igisenyi ni uburyohe, ibintu ni mu ntange. Twageze hano ku wa gatanu, ibirori byaratashye. Dufite amafaranga twe. Ntamuragishyirirwa. Duhorana amafaranga, bazagira agasazi kimwe. Nibanuze nibankunda amacu dusenkoroniza amajwi. Twebwe duhorana amafaranga, noneho abareyo. Fredina tugusanga. Nimugoroba ngira ngo abantu babibonye, byari ibyishimo, mwishimye nyuma y'uko ekipe ya APR itakaje. Uyu munsi atumwayakura mu karere ka Rubavu, nta gutaha guhari. Gutaha ntabwo hari, kandi atatu n'ubundi turayacura, wumvise neza. Kandi twebwe wenda simbize ngo turatsindwa, niyo twatsindwa ntabwo twataha, twakomeza tukiryohereza, tugataha ejo ku munsi w'akazi. Mwarabu yasa bite? Mwarabu, ni gutya uri kwibona yatekeye uti sariyo. Mwara aza ngo mbere kuri umusilamu, bimeze bite? Uyu munsi igisebo nakishe. Uyu munsi nakishe kubera ko na marayika uyu munsi uri umunsi w'abagore, arimo aranyitaho, ari kumbasa akabasa kose, ari kukampa. Niko kubwira impamvu igisebo nakishe, ahubwo azabimanira, azabima icyo cyaha, azakimbabarira. Urabona ko nta ndani iri kumwe ati ngo nsabira nsabira, ariko ubu ngubu wallahi. Turiya dusare twambaye neza we, turabireba. Turiho twinjira kuri sitade, turabireba. Kugira ngo dukine n'iriya kipe we, turabireba. Ese ko dusa nare yawe yaba ariyo? Turabireba, turabireba, turabireba. Ni Rayon Sport, imena mu makipe, shema ry'u Rwanda. Mudatenguha inshuti za football, nyamamare mu Rwanda no mu mahanga we, turabireba. Ikipe igezweho muri iki gihe, turabireba. Intangarugero mu kuyobora izama, turabireba. Mu kugarira bigahebuza we, turabireba. Ubundi karangwa na discipline, turabireba, turabireba, turabireba. Ni Rayon Sport, imena mu makipe, shema ry'u Rwanda. Mudatenguha inshuti za football, nyamamare mu Rwanda no mu mahanga, turabireba. Ubwa mbere mbona Rayon Sport turizihirwa, nakurikiye ukuntu ikina agapira turizihirwa, igacenga igatsinda mu bwitonzi turizihirwa, n'ayandi makipe akayibikundira turizihirwa, urizihirwa, urizihirwa se Rayon Sport, urizihirwa nabyo ukabikunda, ikindi ugashimisha abagukunda. Rayon Sport kuko waratsinze, urizihirwa. Bakunda Rayon, bakunda Rayon, nayo ikabakunda, ibereka umukino ushimishije haba mu Rwanda ndetse n'imahanga. N'ubundi bakunda, yakunda Rayon, bakunda Rayon. Zayire, Sudani ndetse no muri Kenya bakunda Rayon. Ibirangirire nka Pele na Platini bakunda Rayon. Amerika, Uburaya na Aziya yose bakunda Rayon. Abanyarwanda bo birahebuje bakunda Rayon, bakunda Rayon, bakunda Rayon, nayo ikabakunda, ibereka umukino ushimishije. Ntibikiri impaka ko ahantu heza ho gusohokera mu mujyi wa Kigali ari muri Esperanza. Muri Esperanza usanga ibyo kunywa, haba ari ibisembuye n'ibidasembuye, ibyo kurya by'ubwoko bwose, amacumbi, massage n'ibindi bitandukanye. Wazana n'inshuti zawe cyangwa umuryango wawe, ubundi bagataha bakwirahira, kuko dufite ahantu hagari hisanzuye abantu baganirira ariko banasangira. Ku bakunzi b'umupira w'amaguru, tubafite screen zibafasha kwirebera shampiyona zitandukanye zo ku mugabane w'Uburayi no muri Afurika. Esperanza iri Kicukiro mu Kagarama, ariko ushaka kugira ikindi ubaza waduhamagara kuri 0787922785. Ikirenze ibindi byose ariko, twaguye n'imipaka, dore ko n'abari mu karere ka Rubavu nabo twabatekerejeho, tukabafungurira ishami twise Bistro Classique. Ni mu mujyi wa Rubavu, imbere ya Zigama CSS. Ushaka kugira ikindi ubazaho waduhamagara kuri 0788768978 cyangwa 0788851711. Inzozi zawe zo gutunga moto nziza igezweho kandi yizewe zibaye impamo hamwe na Spiro. Sendegeya Emile arazigufitiye ku giciro cyiza kidahenze, waba utayafite yose yuzuye ukaba wakwishyura mu byiciro. Spiro M1, M2, M3 zisange mu Giporoso ku cya Mützig, ahateganye na Hilltop Hotel. Hari icyapa kinini cyanditseho Sendegeya Emile. Ukimara kugura iyawe uhita uyitahana ako kanya. Ibyo kuyiba byo bazabyibagirwe, kuko tuyitarakinga twifashishije GPS yayo ikagaruka. Hamagara Sendegeya Emile kuri 07883023, maze Spiro yawe uyibikeho.